abategura imyigaragambyo ntimuyirindire. Ntabwo izaba sibyo. zikamugeza kandi aho Nakubwiye gukirana. Tshisekedi yatsindwa amatora gute yateguye akaba ari buzanabara. Erega gutsinda amatora bivuga kugira umubare Ntabwo ari ikintu munini cyoroshye ahantu rwose. henshi hafatirwa ibyemezo. Ibirego bya Umushinga rero wa kera. AFC ni ukongera imbaraga ziri politiki no kongera imbaraga zo kunegosiya na leta, ariko na leta hakavaho rya pfunwe ryo kuvuga igihe yigeze kurahira ngo ntazaganira na M23, bakaza baganira n'abandi n'ibya M23 bikarangiriramo Niho M23 hajya bunagana noneho nta mpungenge Uburundi burangingirana ngo ntajye mu Burundi bunziza iki iyo leta itabara. Muraho, waba uri kubaka cyangwa se gusanuka ukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje? Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe. Credo Ceramics bafite amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga ahandi, harimo n'ayamamaye ku isi hose ya Sagi Ceramics. Tubafite n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza. Tubafite Professor Langate, dushe na tuwarete byose byiza cyane. Dusanga imbere ya gare ya Remera unyuze mu muhanda uri munsi ya station ku nyubako ya Icaro Plaza. Waduhamagara kandi kuri 0788 82 5046. Ikirenze kuri byo turanabatwaza. Umva nta kiza nabonye aho gusangira n'abagusanga agasembuye kamwe kuje cyangwa kandi gacurika icyaka mu misango. Rero abasangwa n'abashyitsi basanganize jini ya Mowap, vodka ya Mowap, Mowap Mirano ina jitera imbaraga ikaba nziza cyane kuko ivanze na vodka. Ubahe na sangria frisante bazataha bashize inyota kandi bakuvuga imyato. Ntibihabwa ariko bari munsi y'imyaka 18 kandi si byiza ku bagore batwite. Ibi binyobwa byuje uburyohe n'ubuziranenge bikomoka mu bihugu by'Uburayi, inyarubuga mu kwenga agasembuye. Tukabigezwaho na New Hope ari nayo ituzanira n'izindi produits zatunyuze za Mowap. Byose murabisanga mu mujyi wa Kigali rwagati muri Tedemir imbere yo kwandamage no mu yandi maduka hirya no hino mu Rwanda. Telefone ni 0787 31 74 22. Urambe muri siporo itazibagirana mugezweho n'umuryango mugari w'abakinnyi b'imikino y'amahirwe mu Rwanda. Ba umwe muri bo, 40bet, tsindira amamiliyoni aka kanya. Ndabizi neza wishimiye kuba urangije undi mwaka ukiri muzima. Hari ababarirwa mu bihumbi batawurangije, abandi baryamye mu bitaro. Hari nabo usize bafite ubumuga kubera impanuka zo mu muhanda. Nyamara kugenda mu modoka zifite amapine meza byari kubarokora. Mu Rwanda nta ubona amapine meza atanyuze muri Tire Zone. Muri izi mpera z'umwaka dufite promotion y'iminsi mikuru. Ugura amapine 4 ku mafaranga wagombaga kwishyura ugakurirwaho ibihumbi 20. Ushaka kurangura ingano ushaka yose turayiguha. Ni amapine ya original dukura mu Burayi, muri Amerika, muri Canada no mu Buyapani. Dukorera Remera mu Giporoso iruhande rwa Station SP muri etage ya Hozemo Bank Populaire. Duhamagare cyangwa utwandikire kuri 0788 90 60 20 cyangwa 0788 32 84 44. Muri Tire Zone ntabwo ari twe twubaka imihanda gusa, amapine yacu ayigendaho ni yarokora ubuzima bw'abantu. Niba uri mu mujyi wa Huye ntugire ikibazo cy'icumbi kuko Happiness Star Hotel yaragikemuye. Bagufitiye amacumbi arimo ibyumba byose ku ngano wifuza, sauna, massage utasanga ahandi muri uyu mujyi, bar na restaurant bigezweho, icyumba cy'inama n'ibindi. Akarusho ni uko niba uri mu itsinda rinini bitagusaba kurara hirya no hino kuko Happiness Star Hotel ihagije ku macumbi. Happiness Star Hotel iherereye mu mujyi wa Huye ahazwi nko kwitaba, ukatira imbere ya mize cyangwa ukamanukira kurenge nuba wahageze. Hamagara kuri nimero 0780 80 89 99 cyangwa 0780 51 60 44. Ubabwire ko uvuye ku Muryango TV baguhe na discount. Ibihe byiza kuri wowe ukunda ibiganiro by'Umuryango TV. Ndi Joseph Iradukunda gusuhuje Joseph. Ngaho cyane. Hamutse neza. Ni amahoro, ni amahoro. Wabonye umwaka usoza neza. 24 ubu nyirimo. Ubu uratenga amayinite. Vari iranyereka ko nyiryamye. Reka dutegereze ibindi uyu mwaka uhatse. Shema digira ibyayo. Rero umugabo nyine watashye yihagiye. Cyane ku irembo. Ariko
akaboko kari mu ruki. Eh. Rovari arakaso. Ngirekana ko yarayiwe. Uko bikoze yari yageze. Kandi gice kimwe kiri hanze. Nange rero. Nyirimo. Nayo byo bari kwerekana kwerekana. Rerekana ko 2024. Mu mpera z'umwaka dusoje hari inkubiri y'amatora muri Repubulika Demokarasi ya Kongo. Ndetse bamwe batekereza bati biraza kugenda bite abahanganye na Perezida Tshisekedi warurangije manda bari benshi avugwa byinshi ariko amatora yaje gukorwa mu buryo bwabo arakorwa ararangira ndetse hari n'ibyavuye mu matora byongeye guha Tshisekedi indi manda y'imyaka 5 ibyavuye mu matora usigye ibyavuzwe mu mpera z'umwaka n'ibyavuzwe mu ziri intangiriro y'unguyu biya ni ko ari ubyiteze cyangwa se ako twigeze kwivuga hano n'ubushize Tshisekedi ari amatora yateguye neza yateguye neza ari kuko intambara mu burasirazuba yamukoreye diru mu gihe abanyekongo bari kuba bamubaza n'iki wakoze imihaye ibikorwa remezo biri he politiko mu gihugu cyoroganije gute ni ibiki suteganya gukurikira narabarwanye hari ikibazo ni urwanda numva rwashize imyaka nk'ibiri ikibazo cyakonga ari urwanda cyarwaravuzwe ntabwo ari perezida washoje manda ngo barebe bira yayo cyangwa barebe programme politique ikibazo cyakongo cyari urwanda uruvuro gutora ni urwanda matora nu Rwanda kubara nu Rwanda gutangaza nu Rwanda bigiye gukemuka ubigisigaye nuko twabari intumwa z'u Rwanda zagiye mu mango kurahira wa Kongo ibyo biranabaka ndaza gukwira akabanga akabamaze gukeza umukuru w'igihugu ubwo bati watowe neza rwose ikindi nuko yenda abategura imyigaragambyo ntimwirindire ntabwo izabo erega isifite icometse system zisi zirihuza zifite aho zicometse aho zishaka ziramuza sibyo zikamugeza kandi nakubwiye Tshisekedi yatsindwa amatora gute yateguye akabari buzanabara cyari bigoye sibyo hago afata Kongo ngo ihe Moise Katumbi. Uramusura umunyaburayi cyangwa umunyamerika. Ntago wayimuha. Kuko hari ibyo atakumva uko ari gusoma kontra z'ubucuruzi. Ah. Agukana n'agora ryo gatekereza. Se kuzisoma. Ni ikibazo. Denis Mukwege we yabonye FM hawe na Miria iriya Prinobel. Shaka gukomerezaho gusa ni byiza n'umunyagihugu ufite uburenganzira bwo kwiyamamaza ni palmarès biri muri CV yiwe ni ikintu cyiza aba yakoze kwiyamamaza umukuru w'igihugu kuba babona abakandida benshi ndabishyigikiye ni demokarasi kuko bazana ibitekerezo binyuranye n'uri ku butegetsi ntiyirara nubwo yakwibarira neza nkuko bavuga yenda ngo babakoreye nubwo yakwibarira neza agategura neza akagatora neza akibarira neza ariko byibuze ntirara ntago irara bari abantu benshi bamucarenjinga ariko ntabwo igihugu yaba Aziya nuna Aziya icuruza ibiva muri Kongo Amerika n'Uburayi bafite inyungu z'ibiva muri Kongo nako cyo kwajya mu yizi oya yaba ari imibare ipfuye azikureyo rako azigusoma ibiri muri kontra no kumurinda rero urumva rero nanone kuvuga ngo mwashyigikiye perezida aratorwa abonye ko abanyamerika bitanguranwe bati mutuze nagiye tuze ibigize ya nimba ari ngombwa mbuga ni nkiko birabivuga iki abagwa mu myigaragambyo Katumbi yakwisangira he ya nkuwa yimobilisha abantu bakwicirwa mu myigaragambyo byakutsemwa byose bakwisangira he yani mpavu iyo babonye bira nka karakabaro w'abanyamerika bati atoya tereka tuye turetse igihe giteganywa n'itegeko cyarangiye nta uratanga ikirego nta uraregera urukiko
bivuze ngo nubundo watsinze bivuge ngo ibyavuye mu matora bishobora no gutangazwa mbere y'itariki 12 zari ziteganyijwe zari 10 niboneka neza kuko bagombaga gutanga rekuru zabo hagati y'itariki uyu munsi n'itariki enye umunsi n'itariki enye bya bagombaga gutanga rekuru zabo mbere y'itariki 3 niyo nibuka neza ngo nejo hashize ahubwo byarangiye hagati y'itariki 3 n'9 ni mwiyo range hanyuma 12 bakatangaza amatora niyo nibuka neza gusa itariki oya hari giye cyo kumara gutanga reku ku bujurire cyarangira bakabyiga kugeza ku itariki 9 niba ngo yenda guhera guhera uyu munsi ku itariki 9 urukiko rwakabaye ruri kwiga kuri rekuru ya kaza kuri 12 bigatangazwa kuri 20 akarahira rero itariki gihe ntarengwa cyo gutanga rekuru cy'ubujurire cyarangiye nta urabujyana ari fayuru ari nakatumbi nta urabujyana urarero bumvise cyo mwokabwira amatorero bababwira babahwite bese muzajya kwigaragambiriza abantu batajuriye wawe uri kurwana n'ibyo bivuze ngo basubiremo amatora gusa usere mu matora gutaha ikindi nanone utakwirengagiza abanyafurika turavunana iyo turi kuvuga ngo dusubiremo amatora ari gihe usanga icyo gihugu inkunga ingana hafi na 60% na 80% cy'amatora by'amatora yari none ze murasubira kwaka indi nkunga ndese yiba none ntago yibuze buriya wagombye kuvuga ngo turashaka andi matora ni mu ya finance mufite n'icyo gushyiramo kugira ngo ayo matora twumvise muri speeches za Kisekedi yiyamamaza avuga u Rwanda warunana bikomojeho ariko na Uganda ntago yari yorohewe cyane noza irani ni politike nyine ni propaganda kurangaza abanyekongo yavuze na Uganda avuga na Kenya Kenya ho biba ngombwa ko naza na ambasaderi naza kugaruka kuri alliance AFC naza kwigaruka mu kanya ariko nyuma yuko Tshisekedi atangajwe byagateganya nko watsinze Uganda yamwifurije ikaze n'insinzi Kenya yari idafite ambasaderi wa Kongo wakuwe mu gihugu cyayo anashinjwa gushaka kwitambika ubusugire bwa Kongo nawe yifuriza Tshisekedi insinzi n'ikaze ku butegetsi naheze ntekereza cyangwa abantu bahise batega avuga ati na bya bindi yavuga ku Rwanda bavuga no kandi n'urumva ibyo biri kuba na resulta finale zitaraba rega nyine ari uriya ni politiki baraducanga ni politiki bise bituma nanakujyana yenda aho ngaho nakuvunye kuri alliance yise iri alliance nayo gihuza na M23 bavuga bati turakuraho Tshisekedi byanze bikunze birano kongera power za negotiation akintu we naye nta nkoro turi bubone urumva Tshisekedi yiyamamaje urugendo rwe rwose avuga ko nta nimwe azashyikirana na M23 agiye gushyikirana na FC n'ibya M23 abigendere cyabigeze mbwira ngo perezida w'igihugu wari umukomeye narabifata neza ariko nibwo numva ko ndirije atambuka simufuri cyora guca kurana ngo atubwo navuze ko ntazagana na M23 reka kibikije cyane M23 niyo mukoreye diro Tshisekedi kwa akomeye ibi ni M23 imaze igihe ni inyungu za Tshisekedi sizayo ari baraho ngana baro uro harageze ko bashyira hasi bakabara reka dupasure wa mugabane wacu none kuko nagiye gukora manda ya nyuma afite inyungu mu mahoro murasirazuba bwa Kongo afite inyungu mu kuyatembera afite inyungu mu kubana n'u Rwanda ariko we narakubwiye perezida hagaze hakurya y'umupaka ariho hari tundi hitireri abaturage be bagiye guhaha bariho barahahirana bariho barambuka amazi ari gukoresha ari kuva mu Rwanda umuntu ari gukoresha ari kuva mu icyo gihugu ariko ano umwana widagadura mu mbuga ya seka isabazi ko ntacyamukanga bya hari yashobora gushyuha bikarenga umurongo bishobora no gukorwa watanabizi kabana byarangi uretse nkwereke abafite aho isi icometse bashobora gupanga uburyo azongera gatorwa watanabizi
Kwa wiyamamaze oya oya kwa zatoro sibyo ibintu byose bigashyirwa kuri plateau bigapangwa neza we nta habari ziko zatorwa gusa ari katazi ngo bizaca mu makareba jo politique ya karere niki cyatuma abanyekongo bongera gutora Tshisekedi ko tumuri minyungu tubafite minyungu yabi ya karere zabiza karere saba nizo barabihugu byihatsi bindi sibyo bakicara hasi bakapanga mapu bakareba ni gute yakongera gutorwa Joseph Kabila nashobora gutuza na bafite ubwo butumwa abizi neza icyo umwuka wabwitoreye uya wone uya cyangwa kicara akabona nayo ibiri bikunda ashobora kwira ubwo buryo biri gukinwa akituriza akaba nabo ndi mu basizwa amavuta ese Dawudi ntiyazanye akabona kare yese ntiyazanye abantu b'ibisore bangahe ariko rwo rugiye kuragira ndabona ari kubona abanyekongo bakazana Kabila banyirisi bakamureba ati bakazana Katumbi bakazana runaka simukwege n'arundi kigihugu kirafite undi mwana w'umuhungu ubu ni buri busigwa amavuta mumuzane tuyamusukeho kandi bikarangira nako bigenda aya mavuta ye ko abanyekongo bayasiba cyangwa bayumisha bizagenda gute hakaba ikintu kiri abantu mu mutwe bakagira bakabaho ni nk'ibazo by'u Rwanda nako na Uganda nta bumenye ku bubi wayi niyamamaje ugari yagiye biravugwa mu nkuru zose headlines z'inkuru front pages z'ibinyamakuru titre zose zikomeye z'ibinyamakuru ibingibi kumugura ikinyamakuru gasanga ifoto ibanza byari ibazo n'u Rwanda na Kongo paka yagenze mu cyakongo ni wa mugari kandi ikinyamakuru gicuruza inkuru ntago hajya gucwandika ibintu bitari busome reka reka kuko mabuboye ni batashe ntagira uwibuka ko bari kwiyamamaza bikazamura reka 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 umuja kamwihuze muri 400 nawe ubona ubizi kuri boda nihiri bukinirwe birayo baho cyane zira ntambara zishobora kubaho kuriya Sarkozy yabona mu Faransa kugira bigoye bagatera Kadafi n'undi batamushaka akabana n'abanyamerika abanyamerika bakamuhe bakamuzanira deskura warugiye kuyobora ga FMI kandi bakumvikana ko n'undi mu Faransa birutari butakaza iyo posi yo kuyobora FMI bagahita bajyana yo Lagarde umukandida warujujubije Sarkozy bakamumuzanira nawe akabarasira Kadafi kuko icyo gihingo mu banyamerika bari abademokrata abademokrata ntibiyangaje mu ntambara gutyo bintu byose no bajya kurasa mu ntambara niba babonye babeshya baba ngo ba Afghanistan tuvuye yabati turagiye baturaha bama kiyamamaza bavuga ko azafunga Guantanamo n'uzo intambara ziracurera iyo batowe zirakomeza mu bundi buryo kuko drone abantu zishe muri Afghanistan ku ngoma ya Obama bagira ingano baruta kuraba ibitero byo hasi ndi cy'abantu kandi twa ko ntambara bagize so rero yego Sarkozy bikanga n'undi sinzi ukuntu byanze birangira batoye Hollande ariko harimo intambara rero ugasanga ni igiteranyo cy'ibintu byinshi biri inyuma ya za revendication ziri kuvugwa kandi ugasanga nazo igihe ziziye za revendication zahozeho ntabwo ari nshya ntabwo ari zibirego gushinga rwa FC no kongera imbaraga ziri politique no kongera imbaraga zo kunegosiya na leta ariko na leta hakavaho ryapfunwe ryo kuvuga igihe yigeze kurahira ngo ntazaganira na M23 bakaza baganira n'abandi n'ibya M23 bikarangiriramo Neo M23 haje bunagana none nta mpungenge. Niyo mpamvu M23 nishobora kuvuga iti twihuje na AFC batoye Colonel Nanga. Niyo byose ni. Bati tumushyizeho ngo najyo zajya duhagarara. None ze Colonel Nanga niwe ubahagarara. Sibyo. Bavuga ko batavugana n'abantu ngo n'abanyarwanda. Reka birangirire. Sibyo. Kandi uko ngumane bagende bamwigira yaranye. Njya kubiri. Uburundi nabwo ni umuturanyi w'u Rwanda kuva 2015 ubwo habaga
hageragezwaga kudeta ya nkuru nziza hahise hatangira navuga guhiga abari abakekwaga ko bagiye gukora iyo kudeta ndetse bamwe barahunga abandi baburirwa irengera abandi barafatwa ariko hari n'abarundi bahungiye mu Rwanda abo ngabo ejo bundi igitero cy'umutwe witwa Red Tabara urwanya leta y'u Burundi cyabaye muri mu Burundi cyica abantu bagera kuri 20 ariko president Neva avuga ko Red Tabara nubwo yarezwe kiri muri Congo ariko ngo ari abarundi bari mu Rwanda babitswe n'u Rwanda uyu mu president akijyaho niwe wagerageje kuzahura umubano w'u Rwanda n'u Burundi abantu bavuga ati ibintu giye kujya mu buryo ariko iyo speech isa naho ari ukuntu yakoze mu mitwe y'abantu abantu batangira gutekereza byinshi ariko se kuri wowe kuvuga gukoresha iriya mvugo erega nta na rimwe leta ziba zitaba zifitanye abanyabyano ku buryo tutajya tubimenya bari ku rundi ruhande n'abari ku rundi ireta imwe ifite abanyabyaha burya ni ibisanzwe biri nomo zihora zandikirana Zura zandikirana mwabaduhaye. Mu myaka yashizeho zaranabibanaga. Kujya ugashimuta umuntu ukeka ko ari umunyacyaha. Zarabibanaga. Akajyayo ukaza muri box usinziriye cyangwa se mu bundi buryo bwose ukisanga mu Rwanda. Cyaje kabibaho. Bagushimusa bakwizera ehe barakuzanaga kisanguri iwa shedise suko yaje kwa mugani anyese nta mabyare yo suko yaje karamira ntiyateze indege ava mu Buhinde yagere Ethiopia gasanga iguye mu Rwanda suko mu cyapa ngo yotakazwa kwa mu Rwanda suko yaje agacyoka akabwira ba shoferi shundi pasteri ntiyaje aragiye umuntu paka hano ku butaka amugeze kano bikoze batiye kuriyo bibaho cyane ibihugu bihana abanyabyaha barabihana barahana ahantu ikiba kigoye twigeze kukivugaho ubushize ni politiki imwe ku bantu bazitwa abanyabyaha kushobora nko gusanga mu Rwanda nta gihano cy'urupfu ruhaba i Burundi kihaba ugasanga uburyo bwo guhana ahantu abantu biragoye ikindi cyakabiri no buryo jeho politique yubatse politique ya karere yubatse yego sibyo abantu ushobora kubambura uburenganzira bwo gukomeza kwangiza sibyo ariko no kubasubiza mukabanza kugirana amasezerano baraje ariko se bazabaho bate erega bara abo bantu ndi kuvuga muri rusange bashora kuba bafite bakomeye bari wawe nawe ubuti se bafite imiryango yabo cyangwa bafite ubwoko bwabo turacyari mu bihugu birimo amoko reka tureka kubeshya turacyari mu kabisa kandi sibyo kandi nawe ntago ubuze igihe wazakenera serivisi isa nayo turi muri region ziri fragile bisaba gutekereza kabiri si nawe kuvuga kubitekereza ntabwo mvuga personally abantu bawe abantu bashobora gukorera icyaha mu bihugu bindi sibyo ugasanga ubonye uko bavanayo cyangwa ubonye uko bikenda abanyarwanda bafatirwaga muri Uganda u Rwanda rwabimenyaga ko yari network rufite muri Uganda bakamenye kwa mbwa kwa rugahuza se babafataga ntibamenyesha ku Rwanda ku Rwanda ngo turumenya ko hari abafasha ubuze nta mafoto y'abantu baba muri Oman na hehe b'abanyafrika baba baragiye bababwira ngo hari akazi hari iki kajya gusanga njye mbona amafoto ku mashusho media yasakaye ngo uyu nguyu ngarakoreshwa ibikorwa bimeze bityo bitayitse sibyo rero muri ya leta zihora zumvikana ku banyabyaha bamwe bari muzindi n'abari muzindi igisigeze kumvikana bazafatwa gute sikareba dosiye zabo bahamwa n'ibiki cyangwa bashinjwa ibiki hari nabohereza gukora iperereza hari n'ibihugu usanga bifite itegeko riburanisha ibyo byaha bakababuranishirizaho nk'aba bakoze jenoside mu Rwanda kora abatutsi bari kuburanira mu Burayi nahe mu France wasanga baburanishije umuntu hari imyaka yabayeho nta tegeko rihari baburanisha ariko nyuma bakagenda bayashyiraho
kuza n'ibyaha uko bigenda biba hari ibyo ushobora gukora mu gihugu waza mu iki ngi cyugasanga ntibihari kuburi umwere nta kibazo kidi muri cyo gasanga ntibayubara nk'ibyaha sibyo ariko nk'ibyabaye mu Burundi mbona ko ku ruhande rumwe zishobora kwimpunzi za politique kurundi zikayimpunzi zihungabanya umutekano mu gihe imitwe yabihungabanya umutekano yakomeje gukora icyo nibyo leta agenda ngira ngo ziganirwe zikumvikana sibyo ariko icyateye ikibazo ubundi si cyo ngo icyo kobana kiganiraho icyateye ikibazo ni imbumbe ya message saje yavuye mu Burundi oya message iri mu ijambo rya president ubundi muri message agombye kuba take home cyusigarana cyusigarana mu butumwa ijambo rya perezida shaka kwa bibiri shaka kwa bitatu sibyo ariko bigenda binaremera ukurikije ariko ufatanye ukagira uburemere bwo hejuru ikindi ukurikiyeho mu biyaga bigari bari busigarane ko isaha n'isaha y'umupaka y'u Rwanda n'u Burundi byafunga sibyo muri Europe no muri Amerika basigarane ko abatinganye bazatererwa amabuye muri stade. Abimbere mu gihugu basigarane ko uwe wejeje. Nzara itumere nawe ariko warabifite yarahiye. Harimo ibiribwa. So. Perezida ni umuntu ukomeye. Cyane. Yego. Ako akora umuntu nawe yabaye president ntabwo abakiri umuntu ariko ashobora kwibagirwa kaktinga nk'umuntu oya so kwibagirwa na president wibagirwa ashobora tsamurira cha maze ko nawe na TV ya ikibazo nabonye kuri radio school okay nizindi ze mu minsi ishize cyangwa se n'uburyo njye ndee buryo kuri social media zitavugwa ho rumwe ntabwo ibiteguye ora kwivanga ari mba mutima diskuri mu kuru w'igihugu igomba kubiteguye yanditse akayisoma akunda niyo mpamva kenshi yazi ko ari bugende mu baturage ashobora gukora mu mufuka akavanamo agapapuro k'imirongo migari ashobora kutayiboroka yose ariko agasoma konteni yayo akayumva yoza ke batse nava kuri ingingo ngiye kuri kandi mu buryo bwo kuyumva mu kwisobanura ashatse arabyirinda kuko mu kwisobanura bishobora kuzamo za mba mutima ziyo nanga mutima sivyo nange sinemera uhaha ibintu byose ako sudafite isapu ukodesha kwa Land Road sivyo niwe mubye ari tuvuga mu Rwanda hari ibindi bitugatemberana gafuka ariko temberanaga gafuka ku kintu cyari cyo cyose ahano ni ntwakirega hakura nduro dashobora kukubazitira ku buryo utabona naho tereka ibase yamaze yego mbere uko watereka umufuko uhingama imboga sibyo ibyo byose bisaba kuba washaka kwari president nabonye umuntu ahise yandika ibaruwa avuga amasamba afite hirya no hino mu gihugu avuga ibyo ahabwa nka president nyine nabyo turi mu bihugu bikennye sibyo ariko ushobora gutanga urugero rwawe bwite uri nka president abandi bakarwumva nabi kuko nabaturage kwazi ko president n'ari byose afite byose naho ahinga hari ukuntu yeza wowe wanahinga ntibyere kuko urumva n'ubundi ni umuntu ahinga ahantu hanini ntabwo yagwa mu byo guhingira stock ziwe sibyo ahubwo icyo ngiye ubwo n'abandi bose bahinze bakadepa n'ubundi nzara yaba mu gihugu sibyo birashoboka ari inama nka iri ajamba ashobora kuribwira mobilisation y'abayahuje PSF y'i Burundi yahuje abakire baho murafite amasambu nimwe mufite ubushobozi bwo guhinga nimuhinge ku isoko ibiribwa byiyongera yivuze nimba neje toni igihumbi naho biweje 500 bakabiganira ku guhinga abatoje n'abushobozi bafite bwo guhinga nimubatisheho base babaheho byo muri gi wacu
hakuba imbuto muba bushobozi bwo guhinga muba amasambu murayafite cyangwa se muyahinga nemwe bwo bwacyo sibyo bakoresha aho kugira ngo abantu bicwe n'inzara ko nta masambu bafite byibuze mukamobiliza hinga tugabane iyo ro ni message y'abakire abakene iyo bakire message y'abakire ntabwo ishobora kujya mu maseriver yabo gira ngo bigakurashinga bakora isinyakire urumva rero miliyoni zingahe uyoboye zirakenye ziranashoye nubwo ngo ufite toni hari wabuze n'ikiro ubukene bushingiye ku mafaranga ava mu kirere bunashingiye ku mafaranga ava mu butaka kuko demografi yawe ntiyoroshye igihugu cyawe sibyo isambura cyafite abana babyara ingo zirimo banyabyenda na ba minani na ba miburu kandi bose bakeneye kuzahabwa hagace k'isambu kwa babyaye isambu yaho zingana gutya nyuma bagenda ni nk'urupapuro y'uruzinze mu kanga ukaruzinga isambu yaho zingana gutya yanganaga gutya ari nini ruko niho rabyaye abana bane ubwo byarangiye ari gutya atandatu sibyo umunani aba bana umwe ajya gufata kangaka nako kagenda gutya e nawe rabyara kandi wakagenda vunagura mu kanga isambu yaho zari ari inu ari izihe gitanu ukubyara usinga nabo babyara bagenda muri 60 yayihoranye ingana gutya so arabaha mwese kugeza kuri nyabyenda nyabyenda aragenda byara ba miburu na minati nyarwa byara ba nyarwa ndasema nta kintu cyaba kikivamo nta sambi haraho ngaho byarangiye urumva rero niba igihugu gifite demografi imeze gutyo uburyo abantu batuye mu bucucike bungana gutyo kuri kilometero karimwe kubabwira ngo urejeje cyane iyo message ishobora kutajya mu server yawe gusa ni byiza ko atanga urugero agahinga kanorora ayibwira ba PSF bakumvikana mbona rero ko kudategura discours icyo ni kimwe kutaganira ku mirongo migari nibazo bihari na position mwafataho none n'ujya gutanga message ugira ibyo witaza n'ibyo bererekera nk'iyi dossier batinganye cyangwa bazajya mu stade baterwa amabuye baterwa amabuye haramutse haruhari nabyo ni no kubyibaza n'umwe yari nzi kibuno cye nta n'ubwo ngaramutse haruhari kuri ko ari ibintu byimeza ukabirekeraho mu Rwanda icyo banze ni mobilisation yabyo ko n'ubusambanye nta bantu bakora mobilisation yabo ariko ni wavuga ko niba ari ukuteye recruitment yihorere ubikore wowe ubwawe wa mugani nyo kunanano wabona ateretse bafure murye akantu murye bango mugire gute ntako bishoboka ntago mu Rwanda bihaba sibyo niba rero ababikora mu buryo busanzwe bavuga ngo nibyo bya karemano by'Imana badashishikariza batamamaza namwe ntako mukwiye kugira gute kwamamaza ariko mu buzima bwacu bareke bapfuko zagira bo babangamira bubahiriza amategeko asanzwe hari igihugu niba ari umuganda bawujyemo mu busange mu buri nabonye ambasaderi wa w'u Burundi muri Belgique no muri New York Terasen hahiri cyangwa cyo asohora ibaruwa yasohoye ibaruwa ngo avuga ngo atanga umurongo kuri byavuzwe na perezida avuga ko yirefeye kubyo muri bibiri cyo biri ivuga ko batinganye bibiri uri kwireferaho iroma bayihagarariye nawo bwawo bari kuza byaze inyinuza abavuga ati abantu ni mubareke ngo mugiye yaba yaje ananiwe ngo yahawe hariho hariho nyine ya discours n'imirongo migari y'ibibazo by'isi na position nk'igihugu mu bifiteho irishobora kubiri person nje nakubwiraga na perezida akugasanga uri perezida nyine uri wibaye igihugu wibaye igihugu no kubigarura bikasa n'ibinanirana nka kese rusesa bagira perezida yaravuze ati ibyo bintu ntibihaba ino ntibikora sibyo hako system ishobora kwicara no ntibikora ariko nyamara byanakora system iri guhombera kuri uyu mufungo kandi ntacyo ari kumara ni ikizi biti cy'ubusa yanareba kuko nako ingabo ze zarashenywe ishyaka ryo ryarashenywe urubanza rwaramuhamye aragenda nibyo byaha ku mugongo we
abahabwa indishyi abamushinja bari bahari ibyo yivugiye kuri za Voice of America tugomba gufata urwa tugomba kubohoza igihugu tugomba gutera twateye twagize gutabyemera araza arabiburana nubwo atitabira urubanza aratsindwa baramukatira kize rero nuko twarekora iko kubira bihugu bindi birengera nationalite zabyo baraguhaye nationalite babaraguhaye bimwirukanka waburwana niki urinda uburi bitaro bibura abaturage bawe urinda uburi mihanda byibuze ngo wubake abasagira bazabona icyo bazaheraho waburwana niki kuri system kwisaba kwihangana yose nibyo mubwira nyine iyo uri president uri yibagirwa ntabwo ubukiri wa wundi yego yivamo kamera y'inyo nka president akomeye kudasanzwe uburyo yumvamo abatinganye sibyo uburyo yumvamo abatinganye ushobora kuba rubwe atari bwaro atari ubwo system y'u Burundi yose ubonye mpamva ambasaderi we mu Bubiligi ari bavunika sobanuro ishobora no kwicara system y'u Burundi kavuga ati ntacyo badutwaho batiranye system y'u Burundi burizo murabirwanda ni sinacyo kibazo duhanganye nacyo nta kwirwa tubatekereza muri aka kanya bene ukora amabanga y'imbere umuntu muri we karindi bibera abantu kubwabo urarwana nabyo ushaka iki sibyo icyo rero gishobora kuruhanya uburyo ashobora kumva kese y'u Burundi n'u Rwanda abari bagiye guhira ku butegetsi n'abari mu butegetsi n'ubuntu sibyo yego sinubwe wiyaje ukarari muri yo system nawe ntago yarazi uko byagenda iyo bikunda kwiri ku butegetsi n'umwanda ni crime ni ikikorwa cy'ubugome ku gihugu kagukwa byumva bishobora dosiye kuremera hako wajya kuri system uzombi nibyo bya biganiro nyine nahoze mbona uhagarariye umugambwe CNDD-FDD umunyamabanga wa CNDD-FDD yo reverend kuri yo ni nibyo yanasobanuye wa mugani nawe yabigarutse ariko we wumvaga imvugo ye yoroshye ati twagiraga igihe cyo kubapakira nyuma bikanga hano hari ivuga ati twaganiriye n'ishyaka ari ku butegetsi mu Rwanda tugirana ibiganiro birenze kimwe ku buryo ibintu byasaga n'ibyarangiye hagezeho indege cyangwa se imodoka yo kubapakira gusa biza kwanga ku munota wa nyuma ariko wakurikiza ijambo umukuru w'igihugu yavuze akavuga ati muhaba ibi nibi mukora ibi nibi gahita wibaza nyine ni discours idateguye niho ushobora gusanga wa mugani byavuzwe mu Rwanda rwese rubaye ariko ibintu bishobora kunyura mu nzira za diplomasi numva ko ari makuru ko ari nababiri bafashe yego bishobora kunyura mu nzira za diplomasi n'umukuru w'umugambwe uri ya SSG wawo tarikwa nawe byasabye kwaza koroshya imvugo eh ayoroheje cyane kuri utari kumenya ibyo pfundo amugari yaravuze ni ibi yo twaragaga kuvuga ko imipaka yafungwa kwa kuvuga ko ikintu cyakorwa eh ntabwo yabyiryo eh bikagira hariho rero mbona ko ya siri turacyafite sisi muziki yubaka ariko lirajambo diskuri tateguwe birangira uvuzi yawe eh bamutima zishobora kwivana n'abayobozi benshi na reka tuve no mu rundi tuzana mu Rwanda inama nyinshi ziba abayobozi batukabo bayobora atwiye tubigaruka mu bice bimuka sanwa isabana yabageranije n'imizimba twisabire nk'abantu mujye muri coding aba boss bari mutwoherere tutangire tubahane acha batanu mukora nabo no bita ibisimba bike ko nzi nk'umuyobozi umwe yaratembere ngo nkamwe umwumva muri bazima uri kubaza abagitifu b'imirenge uri kubaza abameya b'uturere uri kubaza ngo umwumva muri bazima abandi ngo muricara ngo muhaga nk'ibikeri sibyo zira n'ingaruka uburyo buri personal bwawe biri kukurenga ku buryo abantu bari gukora gutyo hakushobora gusanga imikorere babamo nayo nta kintu barenzaho ngo byakurakaje bita bituma bakuvuniye umukino
Takubunira umukino. Yo kurenga iba mu byo kubayobora bagita uvuga ati sha. Bero u Rwanda rwa rwabuvuniye umukino. Ariko system ya SNDD, system ya FPR bakeneye gukorana, sibyo? Ibibazo birimo bakabijera bakabiganiraho. Atkorohereza gutya twamorohereza gutya ariko buri imvugo y'umukuru iba ari umukuru iba ari umukuru nabonaga numvise naye sijya bigaruka ati ko abaturage bo bihugu byombi bahangana sibyo atugira n'icyo dupfana nabyo urundi burangirana ngo ntaje mu Burundi bunzizi Nuva yizi nuzina eh nuzina yivuga nayi koma nikirwanira nawe kize bajya kuvanga ko detiba nduva nari ndehera ndi mu nama hano nari ndi mu nama nyibona message kwibaye uretse ndi mu nama hehe icyangugu oya ndi mu nama hano sonatibe kicukiro nanko birabaye eh umva ngo kudeta tuvu twari mu nama mu gasari n'abantu batandatu buryo yabase nanko birabaye uko kukumbuza ku kivundi gufata umurundi nkangira ukamubuza kuza kuza mu Rwanda okay nashimye ndira ni matirite nayo yishyaka SNDD ni ishyaka rigenda riba macuwa n'uburyo riyoboye Burundi hari ibibazo kwisi muri rusange n'ugaseka ibihugu n'uburyo ryoboye Burundi hari byo byiza bashigenda bihinduka ari bigenda imiyoborere igenda ihinduka uburyo n'uburyo bitwaye kwizi discours erega nebyiri ari ambere yabanje n'indi yakurikira arimo ngo indagara n'imyamaho ndabwi indagara n'imikeka imikeke sivyo rero uburyo bitwaye biriya kwa kuza ni nko kwizinga ama esprit kuza ngo abantu batuze bakoroshya imvugo ambasaderi wo mu biryo agasohora itangazo kuko ari muri ni europeenne kandi ni europeenne niri gupromotinga birano nibishyigikiye igihugu kitari gukorana nabyo bashobora kukiviramo guhagarika inkunga zose n'ibindi byose kandi turacyakeneye inkunga pe yeshe gose oya symphony inkunga n'imikoranire n'ubucuruzi n'iki kuko inkunga ushobora kuyikoresha neza ikakuvana mu ikakugeza ahandi ushobora no guhora uyirindiriye ukituriza ukaguma aho ngaho ntabwo ingurube ukayirya niko bazagukumarira ukayirya bazagukumarira zarangira wigurishije ubwa sibyo rura kurya nawe so mbona rero ko discours buryo bikwiye gutegurwa niyo waba uri umuyobozi uri buyobora inama uri meya reba imirongo migari mwavuganye muri nyobozi ubari yuzana mu nama nuza n'ibintu biri personal byo kwataka abantu no kubatuka ntacyo biri mutanga kandi abategetsi barakora bakicicikira niba uri mu nama uri minister reba ku rwego rwa ministeri n'abandi muyoboranye ministeri imirongo migari y'icyo kintu kiri kuba akunoza n'ibintu biri person niba udakunda inzara ndende ukabona waziteretse ukakomera niba udakunda dread ukabona uzifite niba udakunda tatuwaje ukabona uzifite niba udakunda minu ukabona uyambaye ibyo biri person utangira kumufata ngo akaba ari ugira urugero rwa rusange ukamucaka mugira igice ugashyuha mu mutwe ikipe igashyuha bakakuvundira umukino singa runaka nabonye bakakuvundira umukino mbona nicyo kibura nacisekedi bara nibyo byabaye hariya ibukavu kampeni yarashyushye avuga ibitagomba kuvugwa ati murabizi burya yasanga bitagomba kuvugwa ushobora gutegura discours yawe ukavuga ikibazo utagize buri ibihugu byinshi uzareba nka biraho byo bya Amerika mu rugero iyo twandika nabonye abantu bandika ni bavuga ngo community international ambasaderi afata umurongo kuri agasohora ibaruwa sibyo ukasanga leta yabo nyine ni wo murongo ni ugendera wo ni wo murongo hari nyirango turasoze harabatekerezaga ko ubundi ishyaka icyo rishinzwe ari uguharanira kujya ku butegetsi kuyobora ariko nyumva ngo SNDD
FDD na FPR biraganira ku mirongo migari y'igihugu. Rega bayoboye system ebyiri. Ntabwo ishyaka urya rikiri ko turitekereza ari byo gushaka tuzajye kuyobora igihugu gusa. Ni ukuvuga niba bavuga ngo ni moteri. Nubwo ngo ni saho gusa. Niba ngo ni moteri ya guverinoma. Burya hari ibyemezo bashobora gufata bika influence guverinoma. Erega gutsinda amatora bivuga kugira umubare munini ahantu henshi hafatirwa ibyemezo. Sibyo? None se FPR ifite abadepite bagahe mu nteko, ifite abaminisitiri bagahe muri guverinoma se? Niba bari bacyaza batagira ishyaka, azi umuntu batagira ishyaka mu Rwanda? Sinzi ukuntu aba yabonetse ariko baba bahari. Baba bahari gusa ntumenye uko bahageze ariko baba bahari. Oya, na Fenerbahce yakinnye na Galatasaray. Mba ndi kuri Fenerbahce. Ngo ni kujya ugashaka iyo ufana. Gusa byose bikorwa ku nyungu z'igihugu. Rero amashyaka ari ku butegetsi burya araganira, mu matora aratwererana, mu birori aratumirana. FPR yakoresha ibirori wabongeza n'UPF yari ihari. Yego, yahize haje amashyaka afite mu karere. NRM yari ihari, CCM yari ihari, za Ethiopia yari ihari. Haza ari ku butegetsi. Batumira bakiri musangira. Hari abari muri kapitali. Ntabwo batumira umuntu utazi nimba azabona na viza. Ariko bashobora gutumirwa bari emfiriwamo, naryo ushobora kuritumira birashoboka, ariko mu buryo bwo guhayirayitinga, mu buryo bwo bwo kugerekeranya ibyubahiro, sibyo? Ntabwo wafata ishyaka, sibyo? Riri ku butegetsi ngo nurangize urihurize ahandi hantu hamwe rize guhanganira mu byubahiro cyangwa mu buremere ari we watumiye. Abakozi ubwo ni ishyaka ariko batugetse. Iryo mu Bushinwa rijya ritumira irya hano, iryo rijya ritumira iryo mu Bushinwa, burya birashoboka cyane. Ishyaka ariko ubutegetsi araganira. Araganira kandi ibintu yaganiriyeho bishobora gukemura ibibazo mu nyungu z'abaturage bombi. Na Leta zishobora kunanirwa kumvikana, ayo mashyaka yakumvikana. Kandi akagira umurongo abiha muri Leta. Yose ndagushimiye. Urakoze cyane. Nibyo byavugwaga twarebaga. Nta kantu gatoya. Ubona nka biruta ba muri PS. Yego. Ushaka kujya kwiga kandi ashinzwe ubanye n'amahanga. Ako ni urugero mba bari. Iyi foreign affairs. Ashaka kujya kuganira n'u Burundi. Sibyo? PS ikaba ifite uko ibibona. Ishyaka vuba. Sibyo? Ukora ryose. Ni urugero rwo gutangira mu Burundi kuganira. Ariko wareba neza ugasanga FPR iri tafu ku murongo w'ibibazo bihari, ugasanga hari umurongo yafashe kandi ya influence n'abandi. Bityo n'umuminisitiri uri muri guverinoma ufite umurongo wo mu ishyaka rye akaba azi n'uwo kuri FPR uko umeze, yose kuzanya bagashaka tere d'entente bakuzuzanya, minisitiri akagenda defanda ibibazo cye. Akagenda defanda ibibazo byitwa iby'igihugu cyose. Igihugu cyose. Kuko ni minisitiri w'igihugu swa PS. Hano byigeze kubaho nguri inzira yo gukora negosiyasiyo y'amasezerano ya Arusha. Sibyo? Yagiye ava muri MDR. Kandi ubutegetsi bunini buremere bufitwe n'abo muremere nini, akanegosiya amasezerano ya Arusha yayatahana guverinoma ikayemera, ariko muri Leta muri MDR bakayita impapuro kubera ko boherejwe uwo muri MDR kuko Binafete yari ya MDR mu igabana ry'amaminisiteri. Noneho yazanye amasezerano ya guverinoma ariko Emerenide ikayita ibipapuro. Dore ibyo twagezeho ni ibindi. Kandi Emerenide ugasanga iturukamo perezida. Ugasanga muri Emerenide ntibigeze bicara ngo bareba amasezerano azagenda gute. Kutakwicara noneho ugasanga no muri guverinoma. Kuko nk'amasezerano ya Arusha buriya yenda tuzayagaruka, ariko tubona akanya. Mu bibazo yagiye agira
ntago yigeze aganirwaho muri guverinoma nka guverinoma ntago yigeze bicara zabavuga ati amasezerano nka guverinoma twakemera ibitwa kandi ibi tunegosiya gute zabaga ari ingingo izi baratwibye izi turabire kandi baratwibye kandi byaraye izo babibye zikarakaza cyane izo batabibye izo babibye kandi izo z'ikibazo sibyo sanje cyo basirikare kiri kukubwira baratwibye baratwibye twe baratwibye mwebwe abasivile nacyo ze kutwe baratwibye ukabisinya kandi uziko nico gihurudinze ubutegetsi mu ntoki sibyo nico kimaze imyaka ine kirwana iyo ntambara uvuga sibyo hariho noza rero nabyo nakubwiraga yamashyaka aganira nabyo ni byiza akagira umurongo abigiraho sibyo CNDD nka CNDD guverinoma umurongo ifite ku Rwanda ikabihuzi yabona ugize ikagira uburyo uhuza kawoza cyaka yasende iri ku butegetsi hari ya jambo rya president wumvaga ko ushobora guca imipaka ifunze akiyumvise iryuri ya mu nyamabanga ry'umunyamabanga nta kibazo rwose kumva nta kibazo wumva ko bigifite umurongo bigifite nuko bigenda rero batabazaga amashaka ku butegetsi araganira yose ndagushimiye urakoze cyane nawe abakunzi b'umuryango TV turabashimiye reka tuzongere mu bindi biganiro bikurikira bibe byiza mwese muraho waba uri kubaka cyangwa se gusanuka ukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe. Credo Ceramics bafite amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga ahandi, harimo na yamamaye ku isi hose ya Sage Ceramics. Tubafite n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza. Tubafite Professor Langate, dushe na tuwarete byose byiza cyane. Dusanga imbere ya gare ya Remera unyuze mu muhanda uri munsi ya station ku nyubako ya Icaro Plaza. Waduhamagara kandi kuri 0788 82 5046. Ikirenze kuri byo turanabatwaza. Umva nta kiza nabonye aho gusangira n'abagusanga gasembuye, kamwe kuje cyangwa kandi gacurika icyaka. Mu misango rero abasangwa n'abashitsi basanganize jini ya Moab, vodka ya Moab, Moab mirano yina jiteri imbaraga ikaba nziza cyane kuko ivanze na vodka. Ubahe na sangria frisante bazataha bashize inyota kandi bakuvuga imyato. Ntibihabwa ariko bari munsi y'imyaka 18 kandi si byiza ku bagore batwite. Ibi binyobwa byuje uburyohe n'ubuziranenge bikomoka mu bihugu by'Uburayi, inyarubuga mu kwenga gasembuye, tukabigezwaho na New Hope wari nayituzanira n'izindi produits zatunyuze za Moab. Byose murabisanga mu mujyi wa Kigali rwagati muri Tedemir imbere yo kwandamage no mu yandi maduka hirya no hino mu Rwanda. Telefone ni 0787 73 74 22. Urambe muri sport itazibagirana mugezweho n'umuryango mugari w'abakinnyi b'imikino y'amahirwe mu Rwanda. Ba umwe muri bo 40bet tsindira amamiliyoni akakanya. Ndabizi neza wishimiye kuba urangije undi mwaka ukiri muzima. Hari ababarirwa mu bihumbi batawurangije, abandi baryamye mu bitaro, hari nabo usize bafite ubumuga kubera impanuka zo mu muhanda. Nyamara kugenda mu modoka zifite amapine meza byari kubarokora. Mu Rwanda ntawubona amapine meza atanyuze muri Tire Zone. Muri izi mpera z'umwaka dufite promotion y'iminsi mikuru. Ugura amapine 4 ku mafaranga wagombaga kwishyura ugakurirwaho 2020. Ushaka kurangura ingano ushaka yose turayiguha. Na amapine ya original dukura mu Burayi, muri Amerika, muri Canada no mu Buyapani. Dukorera Remera mu Giporoso iruhande rwa station SP muri etage yahozemo Bank Populaire. Duhamagare cyangwa twandikire kuri 0788 90 60 62 cyangwa 0788 32 83 44. Muri Tire Zone ntabwo ari twe twubaka imihanda, gusa amapine yacu ayigendaho niyarokora ubuzima bw'abantu. Niba uri mu mujyi wa Huye ntugire ikibazo cy'icumbi kuko Happiness Tower Hotel yaragikemuye. Bagufitiye amacumbi arimo ibyumba byose kungana wifuza, sauna, massage utasanga handi muri uyu mujyi, bar na restaurant bigezweho, icyumba cy'inama n'ibindi. Akarusho nuko niba uri mu itsinda rinini bitagusaba kurara hirya no hino kuko Happiness Tower Hotel ihagije ku macumbi. Happiness Tower Hotel iherereye mu mujyi wa Huye ahazwi nko kwitaba, ukatira imbere ya mize cyangwa ukamanukira kurenge nuba wahageze. Hamagara kuri numero 0780 80 89 99
cyangwa 0781560044. Ubabwire ko uvuye ku Muryango TV baguhe na discount.